Kirango wari umukino ukomeye nibyo birumvikana akenshi ukina na ekipe imeze gutya ekipe byukuri ikishakisha ekipe iziko buri match kuri ari finale ngira ngo ya akenshi biragorana kuko nabantu baba bari determine babumva ntacyo batakaza na kimwe so batanga ibyabo byose buri match kuri we bari match finale anabashimira uburyo bagerageje ku resista no kuri match ejo ngira ngo bashizeho resistance ko na ekipe irimo kamemamo n'abakinnyi bazwi harimo abakinnyi bamenyereye shampiyona harimo experience na gareke muri rusange ngira ngo wenda bizagera aho bize gusa kuri twebwe birumvikana amanota abiri dutakaje ariko niko shampiyona ikinwa ntabwo bavuga ngo inzira yose ibiharuye amanota ntabwo ujya kuyatoragura ugomba kuyakorera hari ikiguzi nyine ugomba kwitanga ugomba kugushaka ibyo bitego ngira ngo rero ntago ijuna yatubereye nziza ako nanone inota rimwe ntabwo ari ribi ikibi ni uko buryo batakaza amanota yose ariko shampiyona ubona ukuntu imeze buri ekipe yose irashaka gutsinda irashaka gutanga akazi ngira ngo rero ngira ngo ntabwo kuba yanaraye byonyine ubwabyo ngira ngo nabyo bi hari uburyo bisubiza focus ku bakinnyi inyuma basanga wenda imbaraga bari bafite ku munsi w'ejo uyu munsi gukina na ekipe ifite game plan yayo mu by'ukuri aho agomba kujera iminota mu buryo bwose bushoboka mu mayeri yose ashoboka ngira ngo wanayibonye ukuntu bishimye kuko birumvikana ko inota rimwe kuri bo ni ryinshi cyane icyo gihe rero bikwereka nyine game plan abantu baba baje bafite ariko nanone ngira ngo abasore ntabwo bavuga ko bitwaye nabi bagerageje ibishoboka ngira ngo ni marato shampiyona ubwo tuzashakisha ahandi yego tugaruke hagati mu mukino twabonye wenda njye ku giti cyane nabonye isa nk'aho hari aho ugize kwiramantaho gukinisha umuntu simewe nka box to box mu mukino kina mu kibuga hagati nka nimero 8 asa nk'aho yego arimo arakina asa nk'aho yugarira ariko rimwe arimo akagarura imipira inyuma ugasa nk'aho utabyishimiye cyane imikinire ya simewe n'imikinire ya Hakizimana Mpaji umaze hafi imikino ibiri adagaragara mu kibuga wadutandukanyiriza gute bigendanye na game approach wo babifuza gukina mu kibuga ntabwo nkunda kuvuga abakinnyi banjye muri media so ngira ngo icyonzo cyo nuko ari abakinnyi beza Mwaji ni umukinnyi mwiza Katerega ni umukinnyi mwiza Simeone ni umukinnyi mwiza yabigaragaje kuri match ya Kiyovu ngira ngo rero dufite squad nziza igisigaye nuko twebwe tumenye uburyo tuyijera uburyo tumenya ngo ninde waduha ibi par rapport ya match tugiye gukina ngira ngo rero navuga ko dufite ekipe nziza bose buri wese wajyamo wese hari icyo yatanga gitandukanye n'ikiwundi yego gutsinda Kiyovu Sport ibitego bine isa nk'aho ari ekipe ikomeye hanyuma ukagaruka kujya ku ikipe iri mu makipe abiri ya nyuma ndavuga ikipe ya Vizio ntubashe kuba wasikoringa cyangwa se kuba watsinda igitego mu buryo bw'imikinire bisobanura iki ese wenda kwaba ari ukudahozaho cyangwa se wenda kuba consistent kw'abataka oya ntabwo nshaka gutanga amakuru kuri abizi nawe buri gihe muba mushaka ko munashakisha impamvu gutsinda gutsindwa kunganya n'ibintu bisanzwe ntabwo twatsinze ushobora twaratsinze kandi nta nubwo tunatsinzwe ngira ngo rero nta gikuba numva njye cyacitse na kimwe wenda tubwire rwose muhajiri kuba hanze imikino ibiri agakina Zidane ntiyari mu kibuga Katerega nawe ntari mu kibuga ese ni uko baruhutsa koko cyangwa se wenda bafite ibindi bibazo bya match fitness kuko abafana babo babyibaza hari ibibazo ntakunda gusubiza ibibazo biba bishaka gusa nk'aho bikurura umwuka utari mwiza rwose mutubabarire tumeze neza dufite umwuka mwiza muhajiri ngira ngo amaze gukina imyaka myinshi Zidane amaze gukina imyaka myinshi keretse ari nk'aho wenda baguhaye ikipe sinzi uburyo wabapanga niba wabikinisha 2022 abandi bakinishije 11 simbizi ariko rwose tumeze neza cyane ngira ngo mwaduha wenda agahenge gatoya ariko wenda bijyanye n'icyo ngicyo ariko bitari muri iyo angle tekiniko ma wenda gukinisha Bigirimana Petit kuri nimero 10 na Simeone kuri nimero 8 wenda muhagira yanze ni iki ugushaka gukira wenda muri Mediane kiruta kuba muhagira ashobora gukora mu kibuga si muri angle yo kuvuga ngo ntiyakinye cyangwa ntiyakinye tekiniko ma ni iki ugushaka
shaka creativity shaka ibitego shaka abakinnyi bataka shaka abakinnyi badefanda kandi match ntago zisa match ntago zisa kana rwo umukinnyi sinzi n'impamvu mwesista cyane kuri muhajiri ndumva nje nta n'ikibazo mbibonamo na kimwe ahubwo mu byukuri ahubwo musanga wa mufite mwe bwico mushaka kugeraho ntazi neza ariko nibiki nibi bisanzwe umukinnyi kubanza hanze abandi bagakina Abedi ngirango yatsinze igitego kuri match ya Kiyovu yakinye ku 10 atanga pass igitego so nta kirimo na cyo kidasanzwe kuko hari n'abandi mutabaza sinzi impamvu ari bari hari ba Eric hari ba Carno ariko sinzi impamvu muturunda ku muntu umwe gusa izo polemike rero ntago nzikura si nkunda abantu bashaka gukira ibintu bidahari Peter Abigrevo ubushize wamuhaye iminota mike ariko ubu ntiyayibona ese yaragarutse cyangwa se aracyafite utubazo azaza yego tujye mu mike cyangwa se tujye muri break hagiye gukurikira cyangwa ngo ikipe ya police ya tujye gufata akaruhuko gato yabo ni international break ariko tugomba no gukomeza imyitozo birumvikana kuko harimo abakinnyi bagiye mu ikipe y'igihugu zitandukanye yacu n'isa n'iy'abarundi so tujye gutanga akaruhuko iminsi mike ya hanyuma ntago tuzicara umwanya munini no gusohokora mu minsi mike cyane ishoboka